Papa Kenny? Ewe. Icara aho ngaho. Biteze. Bite? Ni sawa. Se ko naguhamagaraga wahoze hehe? Nakumvaga ariko sinahise nza se. Iyo usa nini? Ewe. Ngwino, haguruka. Ewa, wicaye hasi? Uyu ni nde se? Ni agakobwa nkuye mu cyaro. Nagiye iriya mu ntara ndakabona. Ndavuga nkakuzanire noneho da. Uzajya udufasha. Uri kumva? Ujye ukoropa hano, hanagure ahantu hose hase neza. Ujye umutuma no kuri botike. Ureba se. Sibyo? Wazanye umukozi. Noneho. Thank you. Nyine ya misiyo Nanjye y'akazi ndahita mbona akazi. yakunze. Ubwo uzanye umukozi ndahita mbona akazi. Kabisa. Ya misiyo y'akazi rero yakunze, ubu ndi kugenda. Ujya he? Ngiye mu kazi. N'amasaha ari kumfata. Ubundi se uri kumvugisha duhagaze kubera iki? Oya, kandi ndi kugenda. Nari nkuzaniye umukobwa ngo agufashe. Ntagusige hano wenyine. Sibyo? Ngo ugiye hehe? Ngiye mu kazi. Bya bindi se biba bya province? Byakunze rwose. Ubu ndi kugenda. Ntabwo wagenda none. Sibyo? Oya, ntabwo Ujye ngenda. uhanagura. None se- Dore rero aka gakobwa kavuye no mu cyaro. Ujye ukereka gakorope neza. Ese ari mu bicu? Uri mu Gukoropa aho bicu? uzabishobora? Ujye ukoropa neza. Ukorope neza, ujye kuri botike, uteke. Uzabishobora ariko mbona ari umunyacyaro. Azabikora. Gukoropa se ibi bintu uri kumbwira byo kugenda ni biki? Ngiye mu kazi. Ntusaruze gahunda. Ntabwo wagenda none rwose. Ntabwo wagenda. Oya, ndagiye nyine ubu. Nari mukuzane ngo agufashe. Ujye ukomeza ukurikirane iby'akazi, sibyo? None se Reka njye mu cyumba ahubwo njye kwitegura. Wari uje kuntangariza ko ugiye guhita ugenda gusa. Ntabwo ibintu tugomba kujya twicara ngo tubiganire. Oya, tuzabiganira ningaruka. Ntushaka ko kari akazi kancika wowe? Wabaye. Ntabwo gucika, ariko ibintu byose tugomba kubivuganaho tukamenya uburyo Oya, ahubwo amasaha ari kumfata. Niyo mpamvu mvuze ngo nkuzanire wajya umukobwa. ureka kumera gutyo mu mutwe. Ariko se ushaka iki noneho? None n'akazi nkareke se? Nyamara nsigaye nkureba nkabona ntazi ibintu. Wirirwa none se noneho musubizeyo. Musubizeyo. Komeza uko Ntabwo ukora ari we ndi akazi. kuvuga, ni wowe ndi kuvuga. None se ashaka ngo bigende ute? Niwe ndi kubwira. Washakaga ngo Reka ibyo bintu bibikora. None se ko mbona utamushaka? Ni televiziyo ntabwo uri. None se ko mbona umukobwa wawe, umukozi nkuzanira aguteye iseseme? Oya, Ntabwo umushaka? nta seseme. Musubize noneho akazi Mubonye ibyo ari ugakore. gukora hano kuri televiziyo se, None washakaga? Oya, ntabwo wagenda none aha ngaha. Ibyo ntabwo Wowe. byakunda. Wari ushaka? Tuzi ibintu, kuki utabineguje imbere? Ibaze ko uyu mukobwa mvuye kumushaka kure, wumve ngo byangoye kugira ngo mubone. Uri kumva? Ndavuze mukuzanire, n'ubundi ntacyo uba uri gukora. Ujye umwerekera ukuntu Ibintu uri hateka. kumbwira nibyo ndi Umwerekere kubwira. n'ukuntu akora amasuku hano n'ukuntu bakurura rido Indi n'iki umwerekere. byose. Wowe ntuzi uba uri gukora iki? Usuzuguza abantu bose, usuzuguza. Oya, ubu ujye ukora akazi. Munsi biri ngombwa no Umwereke, kubibwira akore imbere akazi, y'umukozi, urabona ko akorope. atari gusuzugura. Turaziranye, nawe ukajya ugira ibintu intambara. Ahubwo ubu nyine ubu tuvugana. Okay, niba ari ko wahisemo, genda. Sawa sawa, reka njye kwitegura. Genda, genda, siga kweretse ibyo uzakora. Yewe mukobwa, yewe mukobwa, si uyu mukobwa yagiye ra? Izina rye ntaryo nzi. Yewe mukobwa, se uri kunyihorera? Uri kunyumva? Nzanira amazi yo kunywa hano, gera vuba. Okay. Se bakwitsa siko ntazi izina ryawe? Ese witwa nde? Liza. Witwa Liza? Icara hano nkubaze. Hoya, ntabwo bajya bicara aho ngaho, icara hano, icara hano. Icara hano, nta kibazo. Icara hano. Ibi si ibitangaza. Icara. Iwanyu hajya ngo ni hehe? Muri Huye. Muri Huye. Oh. Hanyuma se uzi gukora akazi neza? Ndakazi kose. Ese ko ufite ubwoba? Tuza, nta kibazo, tuza, tuza, nta kibazo, humura. Uzi gukora akazi kose se? Ndakazi kose. Ni ibiki uzi gukora? Amasuku, gukoropa, kumesa, guteka, byose ndabizi. No gutera ipasi urabizi? Okay, utazantwikira imyenda. Oya, rwose sinabikora. Hari ahandi wigeze gukora? Akazi ugakore neza. Icyo utazi ujye umbaza nkikwereke, ntacyo bitwaye, sibyo? Icyo utazi uzambaze, uzambaze, aho kugira ngo uzagire ibintu wangiza cyangwa se gucana amagazi akagutwika utazi uburyo wabicana. Ikindi, iriya televiziyo nabonye ukihagera hari ukuntu wari urimo uyikoraho gutya. Nabonaga ari akantu keza. Iriya yo mu byo uzakora amasuku no guhanagura no kugira icyo utazajya kwihanagura, iriya ntabwo bayihanagura n'amazi, sibyo? Hanyuma rero ntacyo, usubira mu mirimo yawe, nta kibazo. Murakoze. Sawa. Wow. Liza nta kibazo cyiwe kabisa, ndabona ari umwana wubaha. Ubundi si umugore wanjye ibi byose yikoraga iyo ashaka iyo azana umukozi mbere hose, ukuntu yamvunishije, ariko ntacyo. Yanzaniye umukozi se, ndabona nta n'ikibazo cyiwe, ari umwana mwiza kabisa. Gusa nawe ni umunyabwoba, umuntu uramubwira no kwicara ku ntebe bikaba intambara. Abaturage niko bamera bo mu cyaro, nzashiramo, nzabigukuramo, ubujiji nzabugukuramo. Aha. Injira. Karibu ku meza. Wahishije aka kanya? Nibyo wanshakiraga se? Sawa, kanze. Liza, Liza. Karame. Ngwino hano. Aho waje, icara hano, ntacyo, icara hano. Bose, reka nicara. Nakubujije kwicara aho ngaho, jya wicara hano. Ikibazo ni ikindi kiri, ibi bajya babifata gutya. Ugomba kuba umusirimu. Ese humura, ntabwo ukunda filime? Filime? Filime ni iki? Ntabwo bya bindi, cyangwa mubyita agasobanuye, bya bindi by'agasobanuye? Oh, ndabizi. Urabizi? Nari nshaka ko tureba, hari filime ndi kureba hariya, ni Hari nziza. akazi mfite hariya. Byataye. Bose. Uraba ugakora? Oya, nari ndi mu kazi hariya, nari ndimo mesa. Uraba ugakora? Oya, reka ngende mbirangize, nimbisoza ndaza tuyirebe. None se urantegeka cyangwa nibyo ugomba kugutegeka ibyo Bose, ukora? ntabwo mbategeka. Nkubwiye ngo urakora akazi, ugomba kugakora. Nkubwiye ngo ntukora akazi, ntugomba kugakora, sibyo? Ntugagire ikibazo. Eh? Segera ahantu hari ikibazo. Ufite ubwoba bw'iki? Ntabwo njyana wa mukobwa we. Oya, reka ndebe n'ikibazo. Si igitangaza. Humura, humura, ntacyo bitwaye. Rero filime ukuntu ari nziza. Nawe atari nziza? Ni nziza. Bose, mwatse nkagenda. Kwese. Eh? Mwatse nkagenda. Uri mu bice, ari kwicara turebe filime. Bose, muri kunyicira akazi. Akazi kandi, akazi ni aka hano, ni njyewe uguhemba. Urumva? Reba filime. Turebe filime, nta kibazo. Ariko ufite imyaka ingahe? Ibintu wikora kandi mbona uri mukuru, ufite imyaka ingahe? Turebe filime, nta kibazo. Bose unkuraho. Ni njyewe uri gufata ukuboko kwanjye ukagushibura gutya. Mbabarira. Turebe filime, hanyuma sha mba ndi kubona uri kunyitaho, ni ukuri, kandi wagize neza kuza. Erega ibyo biri mu kazi kacu rwose. Sha rwose ubikora neza. Murakoze. Nzanakongeza amafaranga vuba. Nibyo, murakoze cyane. Nzakongeza. Ushaka ko nkongeza angahe? Oya, ni mwebwe byavaho, wimfata bose, ntabwo ari byo. Nzakongeza n'amafaranga, sibyo? Si icyo gutuma aha wicara. Murakoze. Nzakongeza rwose, ariko nukomeza kwitwara neza nk'ukuntu uri kwitwara neza. Murakoze. Yeah. Ariko muvuge mutankoraho. Uravunguka se? Oya. Bana Ndi wikora mukuru utuntu rwose. nk'utw'abana. Ndi mukuru. Ndabibona ko uri mukuru, ariko none kuki wikora utuntu nk'utw'abana se? Oya. Urayicara neza, ureba filime, urareba filime se urayirebesha umusaya? Oya, reka nicare gutya, njyewe buriya ntabwo nkunda kubireba. Gutya, ariko nta kibazo, ntacyo bitwaye, ariko ni nkaho udakunda filime. Nkaho udakunda filime ukuntu. Sorry, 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 sorry. Kano bakita remote. Oh. Remote urayizi? Muvuge mwashize akaboko hano. Oya, ariko mfite ukuboko, ntabwo mfite akaboko, urumva? Hanyuma rero reka hari ahantu ngiye kujya mu kanya, ngaho ugenda unterere ipasi kandi uyitere neza. Aka ni agace ufite hano, ugira icyo nkwereke. Kahe? Aka. Aka. Sinzi utuntu Murakoze. Sinzi utuntu twakuguyeho, ariko ngira ngo ni ukubera hari Nari ndi mu kazi. Kanange ngo Murakoze. nkwiteho, nawe nsiga mbona umwitaho. Yego. Ngaho ugenda unterere ipasi, hanyuma ariko ntuyitwike imyenda. Yego. Sawa. Sawa. Liza, Liza, bitese meze neza. Meze neza se? Kombora ni agaki cyane. Ndabizi. Eh? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Okay. Funga amaso. Meza, urimo urareba. Uri kureba. Oya. Tumure. Aburetse. Aburetse guhumura. Aburetse. Se kuri kwiseswa nkaho uri kundeba. Wahumura noneho. Niyanjye. Ni iyawe. Oya. Ni iyawe. Murakoze. Murakoze. Murakoze cyane. Uzi ko uri umusirimu, umusirimu kabisa. Murakoze. Aka kantu koze karanshimishije. Nibyo. Murakoze. Akabizu mpaye karanshimishije. Nari ngiye kubazanira ibiryo ku meza, ni karibu. Nzajya nkuzana n'ibindi. Nibyo. Sibyo? Nzajya ngutungura, ngutungure, ngutungure. Murakoze cyane. Utungurwe. Ni Buri keza. munsi. Ndaje mite nkambara. Oya, nose ugiye guhita ukambara none? Oya. Uzajya ukambara twasohotse, twagiye ahantu heza, tugiye kuganira ahantu heza, mu gikoni ntukajye ukambara. Okay, sawa. Sibyo? Murakoze. Kabika. Nzakuzana n'indi yo kuzajya ukoresha hano mu gikoni, nta kibazo. Murakoze. Sawa. Ndaje mbazanira ibiryo ku meza. Ya, hano harimo ibindi birimo hano ni iby'abagabo, utagira amatsiko ngo harimo ibindi bintu byawe. Murakoze. Ariko nzajya ngutungura buri munsi. Murakoze. Ako ubundi ko nsigaye mbona boss anyitaho cyane, buriya bimeze bitera aha? Hakundi ko mbona mabuja amusuzugura, wamufata neza ra, ntawamenya. Umva, reka nzi ngomba nanjye kumuha umwanya maze nkamwereka munsi y'ikirenge da, nta mikino. Uretse yongera ampereze. Reba nk'ikanzu, nari nzi ko nzambara uyu mwenda ra. Reka, reka sha, uretse rekazi, ngomba kumwitaho rwose. Liza, Liza. Ese bite byawe noneho kutari? Oh, muraho bose. Nakuje kunyita boss. Sibyo? Nzajya mbita abandi. Yitwa Papa Kelly. Muraho, Papa Kelly. Meze neza? Eh, meze neza. Meze neza? Eh, namwe? None se ko nakubwiye ngo uyu mwenda ugomba kwambara twasohotse, Nibyo. ukaba wawukubisemo? Buriya nagize ngo nawambarira na hano. Nawe uri nyirabushyuhe, aka kajya si wicotsemo. Murambabarira. Eh? Akantu keza rero nakuzanye, ongera ufunge amaso. Eh, kandi Funga amaso. se Mana yanjye, ngaho. Fungura amaso. Eh. Ibintu byiza. Bagatwara gute se? Uko? Bagashyira hano, ugenda gutya. Nibyo. Ubundi ukajya ugenda wizunguza nyine mukunda. Oya, ntabwo ari uko babikora, tore ibyo ni iby'iwanyu Nyamasheke. Bagenda gute? Ntabwo ugenda wigira ngo nyine ugenda gake gakeya nyine nk'abanyamaguru. Ni ibyo gusa se? Murakoze cyane. Ngaho ugira kwa kundi wabigenje ubushize. Nagize ntihajye. Kwa kundi wabigenje ubushize nyine. Oh. Wow, that's good. Aha, nibyo gusa se? Ibisi urabizi ibyo ra? Ibi ni ibiki? Bigura amafaranga menshi cyane. Ni ibiki bi? Kuramo ushyiremo, uraza kubibona. Kuramo ibyo bintu. Hehe? Kuramo icyo kintu ufite mu mutwe, sinzongere no kukibona. Barabijyana bakabisokoza neza kugira ngo ndebe gusa ko igukwira. Uzasubirayo? Oya, nanjye burya nakwikundiye. Wanyikundiye? Reka reka, noneho ubaye nyiragituku neza neza neza. Uzi uzasubira iwanyu mu cyaro ra? Oya. Wanyikundiye? Reka reka. Wow. Ureba se icyo ngukundira, ya myaka wambwiye niyo ufite rwose, ntabwo nongera kuyigabanya. Okay. Ewe, uru rugo noneho se, noneho uru rugo, Mana yanjye, abantu baba bose bagiye hehe se? Kari agakozi nazanye ko noneho ko kiza agakungu n'abandi bakozi si ubwo kagiye hehe se? Na wa mugabo w'imburamukoro wari hehe ahubwo? Narumiwe kabisa, nze naniwe mbure n'umfasha kabisa ngo amfashe n'igikapu. Dore ukuntu hasa noneho, imisego, ntawo gukora isuku, ahantu harajagaraye. Ariko kari agakobwa kweri, birenze ko nzasanga ahantu hasa neza, ariko reba ukuntu ahantu hasa. Yawe, ndumiwe, ntawamenya, maze kunyobera ibyaha kabisa. Allo, biteze meze neza? Wa mukobwa wanjye se ntiyanyuze aho ngaho? Ntawe wabonye? Ngeze aha nta n'umuntu n'umwe wasanze. Ibaze kabisa, n'umugabo se ntawanyuze aho ngaho, ntawe wamboneye. Maze iminsi ntahari. Maze iminsi ndi mu ntara, ndi mu kazi, ariko ngeze mu rugo nta bantu mpabonye. Nagize ngo nawe rero wahoze mu rugo, hari uwo wamboneye. Sawa sawa, basi nta kibazo. Cyangwa wasanga kagiye guhaha se buriya, ko nasize se mpashye iby'ukwezi? Ubu yagiye he uriya mukobwa? Reka mpamagare ya ngirwamugabo nayo numve. Umuntu aragenda amuhamagare kabisa. Se abantu barafata inzu yose bakagenda, habe n'inyoni, habe n'iki? Ndumiwe koko. Nta no kunyitaba. Reba. Ibaze igihe namuhamagariye, ariko iby'uru rugo simbizi da. Mbangutse Pro.